Tujya dusirima. Nyamabondo agiye kuturirimba aririmba. Yuhu, yuhu. Umva, I wanted today. Oya, uretse Nyamabondo niwe ugiye kuririmba ngo bagushyiremo iyo njyana sebeni. Ntabwo ibyo simbizi njyewe, ndagiye kuri ubwo. Bagiye, okay, ntacyo, bagiye kugushyiramo akabeat, mushyiremo agasebeni, noneho we ashyiremo akaririmba azi yumva ashaka kuririmba. Ariko uriya muziki uri kujyamo. Fata akantu gato shanje bushyire kuri TikTok. Turimo guhindura. Noheli ntumushyiremo, ushyiremo niyo Bosco gusa, uyu gutya turi babiri. Ugiye kuturirimbira akantu rwose kakuri ku mutima k'Imana. Urabura ntangire nyine. Dufite Imana ya Buramu na Yakobo, yagendanye nanjye muri icyo gihe, nanjye ndahamya ku Uwiteka yandinze, kandi na n'ubu ni nawe ngungenda imbere. Ibitangaza yankoreye muri gereza, niko yandinze kugeza ngo gutahawe tina Muyuda namugire kimwe ne data. Ntukifuza ibyo abandi, we nawe Imana irakuzi, we ujye unyurwa n'ibyo ufite, tuwe imbaraga. Hari umugabo nkunda, we ariwe witwa Nyamabondo, we imibereho yagize nk'uko yayitwayemo, yicisha bugufi, we yigira ibisaga, we kuko n'abandi kose, we n'abandi hose, we tabazwa n'Uwiteka, we tuwe imbaraga. Ngaho ntiyifuza iby'abandi, we nawe Imana iramuzi, we ngo anyurwa n'ibyo afite, we Nyamabondo dukunda we.